Reka twongere tubasuhuze kandi tubahereze ikaze bakunzi b'Intare Official, abataramu banyu n'ubundi turongeye turagarutse muri iki gitondo. Uyu munsi turi kugira ngo tubagezeho byinshi bigiye bitandukanye. Turi tariki 14 z'ukwezi kwa Rindwi 2025, aho tugiye kugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye. Amakuru twabateguriye uyu munsi mu by'ukuri nadasanzwe, ariko kandi tubararikira ibiganiro tugiye tugira byo kuri tele, aho tugiye kujya dusimbukira kuri tele, hanyuma tukabagezaho amakuru yose uko aba ameze neza tano kwa tano. Nizere yuko mu by'ukuri mwamaze gukora subscribe, ariko wowe utarayikora nyaboneka ihutire kuyikora, hanyuma kugira ngo tujyane nk'abajyana. Amakuru twabateguriye kuri uyu munsi ni amakuru atari makeya, aho tugiye kugaruka ku bacancuro, n'ubundi tugaruka ku bacancuro mu by'ukuri kugeza amagingo ya bivugwa ko bashobora kuba batari gukorana na leta ya Kinshasa, aho ibintu bitoroshye. Ni amakuru tugiye kuva imuzi n'umuzingo yuko abacancuro bashobora kuba bagiye guhindura ikarita. Byagenze bite? Ntucikwe n'aya makuru. Nizere ko mu by'ukuri tuba turi abambere kuri breaking news ziba zigezweho muri rusange. Tugiye kugaruka muri axe ya za Rubarika, aho mu by'ukuri imirongo miremire ya AFC mu 23 igaragaye iri kwerekeza muri ziriya axe. Turaje kugira ngo tubive imuzi n'imuzingo, tubabwire uko Wazalendo bakomeje kugenda batabaza bavuga bati, ndetse na FRDC bati inyabo na M23 iri kuranforsa, nabyo tubive imuzi n'imuzingo. Tugiye gusimbukira ndetse muri axe zigiye zitandukanye hano Karare mu nkengero z'umujyi wa Bukavu, aho mu by'ukuri abereye ubusahuzi nko muri quartier bita Nkafu muri Avenue Mwangaza, aho hari haruguru ya Bralima, aho mu by'ukuri humvikanye amasasu muri iri joro ryakeye. Turaza tubive imuzi n'imuzingo, hanyuma tubabwire ibyabereye Nyangezi na Gahomamunwa, aho abatari bake bahaguye. Hanyuma twongere dusimbukire muri territoire ya Rucuro, amakuru ariko hava avuga ko abantu bageze ku 10 ndetse bamaze kwicwa mu mirwano yabereye hariya muri groupement ya Binza. Ibi byatangajwe ndetse n'imiryango igiye itandukanye. Hanyuma tusimbukire Kabare, naho tubabwire uko situation zimeze. Turabazungurutsa byose. Umwotsi w'umukara wakomeje kugenda utumuka ikatare. Murabizi ku matora ya papa niho hagiye hava bya biningo yo batoye ngo papa ntaboneke, hazamuka umwotsi w'umukara, hazamuka umwotsi w'umweru, bikabona bikavugwa ko papa amaze gutorwa. Murabyumva neza cyane. Rero niba tuvuze ngo muri Katari Doha hari kuzamuka umwotsi w'umukara, birumvikana yuko ibigaragara ko ibiganiro byose bishobora kuba biri guhindurwa zero. Muri iki kiganiro ntabwo ndaza kuba ndi njyenyine, ndaba ndi hamwe n'umutaramu wanyu mukunda cyane, ni Bwana Clever Bemba. Bwana Clever Bemba, amakuru yaramutse? Amakuru yaramutse ni meza, kandi navuga ko arasanzwe, ariko habayemo impinduka zitoroshye mu makuru. Kuko navuga ko uko byari ejo ntabwo ariko biri none, ejo mu gitondo cyangwa ejo nimugoroba. Yego, wenda reka mbasuhuza abantu bose bo ku Ntare Official, nanababwira direct uko byitwaye n'ubundi ku makuru mbona yihutirwa. Uno munsi koalisiyo ya M23 Alliance Fleuve Congo barerekeza mu buryo bwihuse Uvira. yego, bivuze ko ejo bishobora kuba byahindutse, kuko ngo intare za Sarambwe zirakora icyo bita offensive muri axe Kamanyora Uvira Fizi. Ibyo ni bitangazwa na Wazalendo. yego, bakavuga ko byabateye ubwoba bukabije. yego, kuba intare za Sarambwe zaje ku bwinshi n'ibikoresho ndetse n'ibifaro. Abaturage bari muri Kamanyora, Uvira ndetse na Fizi na Baraka bakaba bari mu bwoba bukabije no muri panike, mu gihe ngo ingabo za FARDC na Wazalendo ndetse n'abacanshuro bamwe na bamwe ubona ko bahiye ubwoba kurusha abaturage kabisa. Clever Bemba, twanzike ntabwo turajya mu by'ingingo z'ingenzi. Ibi ngibi bikomeje kuvugwa muri ibyo bice, biratanga iyihe shusho? Byatangiye bite? Kuki ni nyuma yuko twabonye mu by'ukuri ibizigi, wa mugani w'abarundi, ibizigi, niba ari ibiziga niba ari ibiziga bya Wazalendo byinshi cyane hariya muri axe ya Nyangezi. Byavuzwe ko ngo hari igeragezwa ngo ndetse ry'abacancuro, hari igeragezwa ryo kureba niba koko
umugambi bafite wo kwigarurira Bukavu ngo ndetse na Goma bishobora kubakundira, ariko baza mu by'ukuri gusa batanditse biza kurangira bibaviriyemo amazi y'ibisusa. Ese ko byabananiye ubu ngubu ubwo bwoba bukingiye kuki, byatangiye bite? yego reka wenda nk'uko wari unabivuzeho ni hariya muri za Nyangezi urabizi uburyo bakubiswe abazalendo baragenda barahondagurwa n'abacancuro ntubasige, ibiziga byabo twagiye tubibona uretse ko bitemewe kugira ngo tubishyire kuri screen. Ariko noneho hari iriya geragezwa ryari ririmo, urabizi ko no mu minsi atambutse ejo bundi hashwe abanyakolombiya babiri, abandi batatu barakomereka. muri abo batatu bari bakomeretse bari bajyanwe mu bitaro Bujumbura kugira ngo bajyanwe kunyani Kinshasa. Umwe nawe yaje gupfira Kinshasa, rukumva ko batatu bamaze kuhapfira kabisa. hakiyongeraho muri ba basirikari bari baje bya brigade ngo n'amabatayo bandi bya bizina byabo bagiye bita ba Gepari n'abandi nabo hari abarashwemo, kandi bari baje bazi ko ari special forces zirabasha guhahamuramo 23. Bwana Bemba, hano bazwiho ibikango, bajya bagira ikintu bita amazina akanganye yo ku rwego rwo hejuru, ariko kandi ugasanga nta kivuyemo. Uzi nka za operation zitwa za Caterpillar kuba yizi ni igitorotoro, bavugaga ko ngo bagiye guhinga neza M23 bakayivana mu bice bigiye bitandukanye kuva za Ngungu bakayiko, bagiye bababona bavuga ngo ni za operation Caterpillar. Baze operation yo bagiye bita ngo ni vengeance de Leopard, kwihorera kwingwe. Urumva ni ikizina gikomeye. Bazi ibi operation byinshi kumva ngo abitwa ngo nabi amazina menshi ba Gepare, abitwa ngo ba Satani ya kabiri Satade. Urumva ibyo bizina Satande abitwaga arabe bitaga ba Musheku hashabuka izina byinshi za Satani cya kindi niba cyaritwaga Bahibu. Ibyo bintu nk'ibyo by'ibikanga, ariko ugasanga mu by'ukuri ntacyo bisa nkaho bigezeho. Abangaba bakomeje ngo gukubitwa ngo mu by'ukuri bidasanzwe, bikaba ari byo ngo byabateye ubwoba. yego nuko twavuga ko bari baje mu gerageza bazariya muri Plaine de Rusizi, abari abacanshuro bararaswa, abo ngabo bari baje babanuvu nabo hari abarashwemo n'ubundi bagiye babigira bari abanuvu bazanye nabo barabarashwe. ubu ngubu noneho bamaze kwikanga cyane ku bijyanye n'intare za Sarambwe, uburyo zaje babona ubwinshi bwazo n'ibikoresho, basanga na baba Nyakolombiya nabo batabasha kuba bahangana nabo, baza gusanga ba 23 yamaze kuzana ari ikintu bita anti drone. basanga nta n'uburyo n'ikirere cyahariya kuri abaturanyi bari kubafasha b'abarundi, basanga ikirere cyabo cy'ikibuga cy'indege kiri gukontororwa na 23 iri hejuru muri ho plateau. noneho ikindi kintu cyaje gutangaza ni kuri ya masezerano Gisegeti yagiranye n'abacanshuro bo muri Colombia, bumvikana ko bazajya bahembwa kuva ku $5,000 kugeza kuri 15. iyo nkuru ivi muzini muzingo, iyi nkuru iri kutugeraho ivuga ko ngo aba bagabo ngo bashobora kuba ngo batari guhuza na Perezida Felix Antoine Tshisekedi mu bijyanye kuki bihindutse bamaze kugera kuri tere, bimeze bite? ikintu gitumye bino bintu bihinduka, urabizi ko bari bamaze bumvikana ko baje ari kuza baje kurandura n'ubundi 23 bafatanyije na ya mabatayo n'ubundi yo bayivanye hariya muri training, bavuga ngo n'ababengo ngo ni komando Belge, abandi ngo ni komando Shinwa, abandi ngo nabo ngo bishijwe n'abanya-Egypte, abandi za komando France n'abanya-Israel. yego noneho bariya bariya abanyakolombiya baje gusanga 23 uko bayitekerezaga tutari kwiri. baza gusanga 23 ngo ni igisirikari cy'abanyamwuga kurusha n'abanyakolombiya. basanga ni igisirikari cy'abanyamwuga kurusha uko bari bagitekereza. noneho baza gusanga ibikoresho 23 zirambunda z'abasniper izifite ku bwinshi, none ikagira n'abasirikari benshi kurusha abasirikari bo muri bariya bavuye muri Colombia. baza gusanga bariya abanyakolombiya baje donc navuga nk'iki
agashwi k'inkoko kamaze iminsi 3 iyo kinjiye mu kiguri cy'intozi bikabasha kuvamo basanga ko hari nk'udushwi twaba tugiye kwinjira mu kiguri cy'intozi baravuga ati bariya noneho n'ikindi cyongeraho bafite jimeri barindeba kure yego turi kugira icyo dukora tugasanga baturashe twebwe tutari twababona urumva icyo kintu kuko bariya 5 barashwe bo muri Colombia uburyo ngo barashwemo ngo hakoreshejwe n'imbunda zifite silence ngo zindeba kure umuntu araguye none ikindi kintu kibabaje babandi bari gukoresha rya koranabuhanga ry'abanyakolombiya bari bazanye barabizi cyane bano bacanshuro bajya baza mu bintu byo gufotora bakamanza bamenya ahantu baheza bakoherezaho nk'ikibombe kikajya kuritura wa wundi wabaga ariko unuza kuri rya koranabuhanga niwe waraswaga burya muri abo bari 5 barashwe bo muri Colombia harashwe abatekinisiye kureba bakamenya ngo mama 23 ngiriya bakoherezaho ikibombe nuko muri rya koranabuhanga babaga banari gukoresha na satelite noneho mama 23 yagombaga kumenya ngo uriya n'uri ku ikoranabuhanga ni uri ibisasu uriya n'uri ku ikoranabuhanga ni uri ibisasu basanga b'abatekinisiye babo bazanye bavuye muri Colombia tekinoloji yabo mama 23 yarayibatanze tayari kabisa ibyo rero nibyo byaje kubashyiramo ubwoba bibaremamo ubwoba bukomeye babwira Gisegeti numva ngo batumye niba ari wagiye muri iriya recruitment bahamagara wa mugabo Prince baramubwira ati ngo ku masezerano twe twagiranye na Gisegeti ngo twamabwiye yuko tugomba kumanza twajya kureba abo bantu bameze ute ni bantu ki barwana ute bakora ute ngo twaje dusanga ko ku masezerano twagiranye na guverinoma y'Igihugu cyangwa na FRDC ko tugomba kuyavugura kuko abo twatekerezaga ngo tuje kurwana nabo atari bo uko twabitekerezaga siko biri ati none turebe uburyo twabivugurura niba atari ibyo mwaduhaye avance turongera dufate rutembikere twisubirira iwacu muzajye gushakisha abandi batanshuro kuko twebwe ntabwo twaza gushira ku mafaranga angana kuriya kuko baravuga ati unani icyizere dufite yuko mama 23 twazayivamo kabisa buriya ni ukuvuga ngo Bwana Bemba bari bafite amakuru ya nyayo kuba baraje buriya ikintu bita ama agence cyangwa se niba twayita ngo amakampani ari amakampani agirana collaboration entre cyangwa se hagati yayo bashobora kuba baraganiriye na bari abanyarumaniya kandi baraziranye kabwira bati aba basore mwababonye bate mute ko namwe tubuzi ko namwe mutoroshye ati mwahondaguwe mu buhe buryo urumva bikarangira rero mu by'ukuri bisa nkaho bitoroshye na gatoya kugeza ubu wenda hari ikintu gihari kiri kuvugwa aba bagabo hari izindi nkuru zishobora kuza kuvuka zikavugwa ziti mama 23 ishobora kuba wenda hari ukuntu nayo yabirindutse inyuma ikabaganiriza ariko ibyanyabyo twebwe inkuru zacu tuzi ukuntu zima zizewe ndetse ziba zivuye ndani kwa ndani amakuru ahari nuko bari kuvuga bati kubera ko nubundi dushobora kuba tugiye gupfa kuba twaragiye kugerageza tugatangira gukorwamo reka ahubwo tubanze twakorera menshi tuzapfe wenda dupfiriye amafaranga afatika kandi urumva ko amafaranga bagomba kuzahembwa paraporo nayo y'abanyarumaniya bahembwa urumva ko Kisegedi yabaye nkaho agabanyijemo gatoya nabashobora kuvuga bati natwe reka dushore duhembwe nk'abariya hanyuma niba ari ukuraswa tuzaraswe kuko abariya bo barababariwe twebwe dushobora kutazababarirwa nko kuko mama 23 yarababariye irabareka barataha yarabaretse nubwo babwiraga ngo kwikiri ariko wabonaga yuko babaretse bagataha ariko ukabona ko kuba bazanye abandi batajeho noneho nta mbabazi bazongera kugirirwa nabona bakavuga bati kubera ko nta mbabazi dushobora kuzagirirwa reka fazari noneho dushobore dufata ibiceri bifatika niba tuzahagwa ariko byumvikanye yuko ibiceri bifatika twamaze kubifata yego urumva ko kutumvikana bashobora kutumvikana nk'uko wari ubivuze hari abashobora kuzana amakuru bagatangira kubeshya bavuga ati ngo mama 23 ngo yarabaguze mama 23 yakoze ibi n'ibi ibyo ngibyo bishobora kuvugwa ariko ndemeza yuko bizaba bya bindi by'ibihuha ahubwo ari ugutinya
uburyo M23 n'ubundi irasa mu jisho kabisa. Birumvikana ngayo nguko. Hagati aho Nyangezi ku munsi w'ejo bwana Bemba habereye akantu ntabwo twasimbuka tutabivuze, kuko abo tubana ku mbuga nkoranyambaga barabibonye, ndetse tunabashishikariza kujoyininga imbuga zacu. Tuzajya tubashyirira link munsi y'ikiganiro, ariko uko bimeze kugeza amagingo ya bwana Bemba nuko ku munsi w'ejo twavuga ko hari ikintu bita ikosora ridasanzwe ryo M23 yakoreye izi nsoresore za Wazalendo. Yego, izina hariya muri za Nyangezi n'ubundi ni ukuvuga ngo ni imirambo itari mike yagaragaye ubwo M23 mu mirwano itari yoroshye yahanganyemo na Wazalendo. Abagera ubundi amakuru y'ifite bari bamaze kumbwira yuko ari 8 iza kubona 12. Ni imirambo yabo n'ubundi baguye hariya muri za Nyangezi. Ubona ko M23 n'ubundi ikomeje gukora ibikorwa navuga byo guhashya umwanzi kabisa. Yego, twihuse cyane, nyemerera duse n'abagarutse muri teritwari ya Kabare, naho haramukiye imirwano ku munsi w'ejo, ariko ngo no muri iki gitondo ngo n'ubundi imirwano iraharamukiye utu duce n'indiri ya FDLR muri biriya bice. Ariko amakuru mfite ngo nuko ngo hari ukuntu ngo n'ingabo z'u Burundi zishobora kuba zirimo ingabo z'u Burundi kugira ngo zigere hara muri parike ya Kauzi Biega zishobora kunyura he kugira ngo zize gufatana n'izi Wazalendo bwana Bemba. Zishobora kuzunguruka zikava hariya muri za Uvira nk'uko ziriyo n'ubundi, zikazaca muri za Ndiyapanya, zikazaza kuzunguruka ziri kwinjira muri Mwenga, noneho zikazinjira muri parike nationale ya Kauzi Biega, kuko parike nationale ya Kauzi Biega burya igeze no kuri Mwenga. Yego, igeze kuri Mwenga, igafata kuri Kabare, igafata no kuri Karehe, ikazafata no ku gace gato kaza Warikare, igafata no kuri Shabunda. Très bien, kaniko bimeze kabisa. Nuko ngo rero baraza bagacengera bavuye hariya muri Mwaye Plateau za Uvira, noneho bari kwinjira muri parike ya Kauzi Biega, bakabasha kwinjira kugira ngo bazagere hafi muri za Kabare, noneho baje gufatanya. Noneho n'ikindi kintu buriya hariya muri Shabunda hariya za Kamituga Rwanda Macacari, hariho abarundi bagiyeyo, urabizi ko bajya ahantu bari kugira ngo barebe ko babona akantu k'akabuye k'agaciro. Kabisa, ngo ubukene iwabo babuvuza ubuhuha bakavuga bati niba twaroherejwe muri iyi misiyo ni ugupfa no gukira, ati ntabwo twagendera, ati niba tutajyana ibuye yenda byibuze tuzajyana inka z'abanyamurenge. Yego, noneho bakinjira bakabura ibuye, bakaburana n'intuza, bakajya gucengera muri cya gice basa naho bari kwinjira kugira ngo baze gufatanya na ziriya mayimayi zavaga muri Manyema. Noneho abafite abantu navuga ngo bagura amabuye y'agaciro bakabatera ubunoti, noneho bakaza kuba babugurira muri icyo gice, noneho bakajya bashakira doke bo baba bari gushakisha inzira izajya ibabuzana Bujumbura kugira ngo bajye banyurayo, babandi bagiye kugura no gucukurirwa amabuye y'agaciro, barebe ko bajya batubona, bikabafasirita rero kuba bakungira hariya harimo ziraza mayimayi cyane cyane muri hano muri za Kabare, ariko muri parike nationale ya Kauzi kabisa. Natwara ababonye ahangaha za Masisi nabo bakunda ni abantu basanzwe bakunda icyitwa kagwa ndetse n'ibindi biba bigiye bitandukanye. Ariko twihuse kuko ndabona dusigaje nta minota myinshi dufite, kubera ko abari breaking news ziba zigezweho, abakozi bacu tuba dushaka kugira ngo tubagezeho amakuru agezweho. Hari amakuru aturuka muri teritware ya Rucuru avuga ko nyuma y'imirwano yabaye muri groupement ya Binza, nkuko ndetse amakuru yagiye atangazwa, twari twavuze umuntu umwe ndetse warashwe, ndetse nawe ngo wari urwaye mu mutwe nkuko babivuga, ngo mu buryo bwo kutavuga ngo ni uw'umusazi, umurwayi wo mu mutwe waje kurasirwa muri Nyamirima. Ariko kandi tuza kubabwira ko hari indi mirwano yabereye Igiseguru ndetse ikabera no mu gace ko bita Katanga. Amakuru aturuka aravuga ko nkuko tuyakesha ikinyamakuru cya Radio Okapi, aravuga ko ngo abantu ngo bageze mu 10
yego abantu bageze mu 10 abantu barenze 10 plutôt mu nkengero za parike nationale ya Virunga, yego, ariko muri abo bantu bavuye mu nkengero za parike nationale ya Virunga na hariya muri groupement ya Binza muri sheferi ya Bwito, ikigaragara nuko ari FDLR. Bamwe bavuga ko harimo n'abanyamuryango ba FDLR, ariko kuko biriya bitero byari byagabwe na FDLR z'ubwoko bwose ndetse na Mayimayi Jeteme, haje kugaragaramo abapfuye n'ubundi 5 bari bafite imbunda kuko bakora abarwanyi, abandi 6 nta mbunda bagira harimo n'umugore. Abo rero ni ukuvuga ngo ikintu kigaragara nuko ari muri babandi bari baturutse iyo ngiyo baje kugaba ibitero bari muri FDLR nizo za Mayimayi kabisa. Ngo ni imirambo yaje kuboneka ubwo mama 23 yabakurikiye, cyagiye yabakurikiraga ikintu bita ibikompora cyangwa bya bindi bidanya mu gigi bw'ibunda biremereye, kuko ari nawe wasangaga ngo ibice bimwe by'umubiri bitariho kabisa, bacitse amaguru abandi bacitse amaboko. Icyo ni kigaragaza yuko ariko ukabasanga n'imbunda, ibyo byumvikanye ko ari abarwanyi bo muri za FDLR kabisa, ni abarwanyi byumvikane neza. Bwana Bemba, dufite iminota 3 gusa, nagiraga ngo mbwira abakunzi bacu amakuru ya Bukavu, hanyuma wenda niba hari indi breaking news nawe uze uyisorezaho wenda mu munota umwe cyangwa umunota umwe n'igice. Muri quartier iyo bita Nkafu, mu gace ko bita Karare muri avenue Muhangaza, haruguru ya Brarima, muri iri joro hahiye amazu menshi, inkongi y'umuriro kugeza amagingo itaramenyekana. Nta mazu, ni inkongi y'umuriro yatangiye saa 2 z'ijoro, ndetse iza M23 baza ku intervena kugira ngo bazimye, ariko hari hamaze gushya amazu atari makeya. Ni ikibazo cy'inkongi y'umuriro ikunze kwibasira umujyi wa Bukavu, ndetse rimwe na rimwe mu mujyi no mu mujyi wa Goma, ariko hose cyane nka Bukavu ibigibi wenda nibyo byabayemo. Hanyuma mu tundi duce tugiye dutandukanye tw'inkengero n'ubundi yahangaha hakaba humvikanyemo amasasu, ariko kugeza amagingo akaba ari nta report turabona. Turaza kuba wenda tuyikurikirana tureba uko bimeze mu makuru yacu, dore ko tutari butinde mu kanya tugiye kubagezaho amakuru n'ubundi, ndetse turi hamwe na Bemba muri rusange. Bemba, nyemerera niba hari indi breaking news mu munota umwe wenda wasoreza abakunzi bacu. Yego, reka mabwire yuko muri pinga naho ibintu bitoroshye. Ku mugoroba bavuga ko intare za Sarangwe zamaze kwinjira muri pinga, ariko wenda nge nanze kwirirwa mbitangaza n'ubundi kuko navuga ati amakuru nyakuwe imbere, kandi intare za Sarangwe ziri hariya abenshi tuba turi kuvugana, ndetse na Wazalendo nabo tukavugana. Ayo makuru yavuga ko intare za Sarangwe zinjiye muri pinga ntabwo yari amakuru y'ukuri. Yego, ahubwo ni abasirikari ba Wazalendo, niba ari abasirikari abajura bo muri Wazalendo b'intare za Sarangwe zarasheho, noneho bataha birukanka bagera muri pinga. Abaturage noneho muri pinga bakimara kubona uburyo bari kuza, bavuga ko intare za Sarangwe zibakurikiye ko zigeze muri pinga. Ako kanya abantu batangira kwandika ngo pinga tombe. Nuko bimeze, birumvikana kabisa. Bimeze, intare za Sarangwe ntabwo zari zinjira muri pinga, ariko ziri ku nkengero ya pinga, nk'uko wajya kumva mu minota nk'itatu cyangwa na buno turi kuvugana tukajya kurangiza kuvugana n'ubundi intare za Sarangwe zamaze kwinjira muri pinga. Amakuru ya pinga turakomeza tuyakurikirane, ariko icyo nabateguza nuko pinga na Uvira mu minsi mike muraba mwumva ibyayo, amateka yayo yahindutse kabisa. Bemba, urakoze cyane, ndagushimiye. Turarikira abakunzi bacu yuko mu kanya turaba turi kumwe nanone twatejemo nk'ibisanzwe, ariko kandi dusaba abakunzi bacu nyabuna mukore subscribe, share ndetse na comment, ndetse kandi mu by'ukuri muparataja ibiganiro byacu. Turabashimiye cyane, amakuru yacu yo nakagaruka.